kashobotse usomere. Umugore witwa Mukandamage Alphonsine wakekwagaho kwitwikira inzu avuga ko ashaka gutwika umugabo we witwa Antoine Nshimyumuremyi n'indaya yinjije yarekuwe avuga ko umugabo ari we witwikiye maze akamubeshyera. Ese ndaya yari irimo? Hey. Somero. Mu minsi yashize nibwo mu mudugudu wakabona mu kagari ka Arwesero mu karere mu murenge wa Busasamana mu karere ka Nyanza havuzwe inkuru y'umugore witwa Mukandamage Alphonsine waketsweho gutwikira gutwika inzu ni ibiyirimo avuga ko ashaka gutwika umugabo we n'indaya na n'indaya uriya umugabo yinjije mu nzu mbega ashakaga bose kubashiririza buretse ga hari ikintu urareba kubashiririza hari ikintu abagore ingo zashakanye zifite muri iyi minsi kandi ni ikibazo bagishakira umuti nta bundi buryo uyu mugore yagombaga gukoresha adatwitse ariko nanone mugabo uratinya kugacyura indaya maraya mu rugo rw'umugore kweri ko musuzugura mugakabya ku ruhande rumwe ngarukira uyu mugore ku rundi ruhande nkagaruka kuvuga yuko ibyo yakoze bitemewe ariko nkamugarukira iki nicyo cyabashobora kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru umugore yahangayitse wenda nta nuko atigira hari umugore umva mu buriri reka tugaruke ntako ataba yagize ngo ariko abagabo muri bantanyuko rero ndabizi neza ko birababaza biraryana ariko umwanzuro si ukubikora gutyo kuko hari n'usoma inkuru akavuga ati nanjye nabatwika hari n'ubyo bavuga ati ibyo yakoze nibyo nanjye nabotsa pe ariko zirikana ko hari ibyo ugiye kwangiza hari uburenganzira bw'umuntu ugiye guhohotera mu buryo bumwe cyangwa ubundi ugiye gusenya inzu mwabagamo mugabo wawe umutwike utwike niyo maraya umwanzuro si ugutwika ahubwo igendere cyangwa ureba ukundi kuntu bigenza cyangwa nimba mwarasezeranye umurege kuguca inyuma icyo ngicyo kirumvikana cyane rwose kuko mu mategeko birahana hari amategeko ahana guca inyuma uwo mwashakanye ikindi mwabagabo mwe mwandaya mwese abagabo nimwitonde kuba muri indaya birazo nimba uca inyuma umugore wawe ntaribi ibyo ni uburenganzira bwawe ariko nta burenganzira na bumwe ufite bwo kubimwereka rwose kuko gukora imibonano mpuzabitsina hanze ni uburenganzira bw'umuntu sibyo tubijyanemo nubwo uba usuzuguye uwo mwashakanye ni uburenganzira bw'umuntu oya yego oya none tubyange none se tubimukuremo bimurimo hey ukubita umuzimu umurimo oya buriya hari ibintu mwitiranya wivuga ngo uyu ntiyabikora yabikora kuko ubwo burenganzira arabufite arabufite ariko reka nkubwize ukuri kubimwereka urashaka kugera kuki noneho uzi umugore wamuca inyuma n'umugore akaba yaguca inyuma ibyo nibikureba cyangwa ibibareba mwembe ariko kubimwereka uba ushaka kugera kuki koko hari comment nabonye iravuga ati jye nabatwika paka babayikara ariko ushabuze umuntu uguca inyuma nta kintu yakuburanye erega umuntu ujya kuguca inyuma hari icyo aba yabuze oya kimwe nk'uko nanone biba ari ibintu bimwiberamo kamere reka mbabwire hari abantu bigira umuzimu w'ubusambanyi pe reka mubwire mwabagabo mwe mwabagore mwe mwubatse hariho umugore uba ufite umugabo ariko muri we agahorana ubushurashuzi we akarongorwa n'umugabo we ku wa mbere ku wa kabiri akajya ku mugabo wundi oya barongoranye mu gitondo nimugoroba mu gitondo cyangwa waba ukijya mu kazi ukihakurira nawe agahita ahamagara ati uri tayari aturahari ati ndaje cyangwa koga uzi muzajya mubona abagore bakomeye cyangwa iki basesera cyangwa abagore biyubashye basesera mu mageto y'abasore wibwira yuko baba bagiye kubasura mu bindi mu buhe buryo se wibwira yuko baba ari babasaza babo se oya n'uburaya mureke mbabwire bwibera mu muntu rwose uwo rero nimujye mumureka niko yabaye ahubwo ugasanga ikintu ni igisaza afite umugore n'abana agiye kuryamana n'umwana ungana n'umwana ariko n'abisaza oya ni ukuvuga ngo mureke mbabwire hari abantu bifite uwo mwuka nimujye muvuga ngo ntihari umuntu uvuga ati mfite umwuka wo guhanura cyangwa mfite umwuka wo kugira neza hari n'abantu bigira umwuka w'uburaya
ikipe ukamubungamo umugore akaba yamubaza ati ariko shiri wamburanye iki kandi sha ngo buri yango umugore ujya gucinya mu mugabo na umugabo ajya gucinya mu mugore ajyanye irari ariko umugore yagiye ajyana n'umutima oya bose sabwira yuko babikora batabishyizeho umutima barashishikara kugira ngo hari nuri buze kuba hasheke yo kujya kubikuza muri banke runaka baragenda bakihwanyagura umugabo agasiga umugore we mu nzu kandi umugore mwiza hey we na soni mwiza w'ikizungerezi akajya kwinjira maraya toraguye ku muhanda cyangwa inkobwa toraguye muri iyo mihanda n'umudayimuntu ubumwiberamo umugore nta kintu yamuburanye umugore umugore rwose agasuse mugabo mwiza wamburanye iki hari rero abagabo batabwizanye uko akakamureba noneho hari n'umugabo ugaruka ati ariko se umugore wanjye ko ari mwiza iyo mdebye iriya maraya twari kumwe ko mbona nta hantu ahuriye n'umugore wanjye kuko mba ndwana n'iki mana wamfashije uyu muzima akamvamo nk'uwo rero ntukuvamo imana bishiduka yakugaragaje ugasanga umugore wawe afite akazi keza afite abayeho neza mubayeho neza mwese mufite amafaranga ariko maraya ntagashobora kukubura kubera iki se we reka nkubaze sibyo umuntu aba yarabaye indaya ari umusore sibyo ubushatse umugore wawe nubundi ataje ngasange nguri imanzi cyangwa se umugabo wawe wenda gushatse utarisuye sibyo ufashe ikimizo cyo kuvuga ngo ndashatse kubera icyo udashobora kugenda ngo wicare mwe kubera ko uba warazengurutse imihanda pe reka da ni wa mudayimoni w'uruzerero ubwo mudayimoni witwa ngo iki ni umudayimoni w'uruburayi w'uruzerero ni umudayimoni w'umusambanyi umusambanyi ni umudayimoni gusa barasaba ari gusambana umuntu cyangwa haba hari gusambana umudayimoni agenda we wese kandi akagaruka akavuga noneho hari n'abagenda bakaza bakabura imbaraga ku bagore babo nicyo mbikundira niho bagaragarira umugore akicara akabura komasava umugabo atubundeba ndananiwe mu mutwe byivanze ati hafi garuka ati niriwe muri banke ati niriwe nirukanka mu bintu by'amabanke abakozi ku kazi banesheje umutwe ku kazi abakozi bagiye bebi ubu nibyo mvuyemo kandi uvuye kugura champagne mu kabari umugore aragutegereje yaza akategereza ko umubwira cyangwa umukora akabura atari kose noneho byagenze gute atereka ntabyo gutekereza wavuze iki wabuze iki ariko nanone ngo ariko mbabaze we nkamwe byanga byibura da abakene biroroshye kandi shawe buriya imana hari ikintu yahaye abakene ntibajya babura imbaraga bahora ari ba mbaraga umukire asohoka kwa mara yagera ku mugore we bikanga atuvuye ati ndananiwe akihangana akavuga ati reka sibemo gato akamera nka ya ndirimbo ati mame yo nkundiye ugasiba irya none agasiba muri mwe bwa kabiri akaza tumva noneho naruhutse byahe umva rero mwabagore mwe namwe mwabagabo mwe ni ukuri niba ufite uwo mwashakanye ukabona ni afite umwuka w'uruzerero w'uburayi mwihanganira ahubwo mwicare mushake ingamba z'uko uwo mwuka azabana nawo kandi nawe ukabana nawe kuko ni mwicka ricara ubwiza umuntu wawe ukuri utumubwire uti rero reka nkubwire byanze ati nta kintu wamburanye uri mwiza imbere n'inyuma nta kintu abanjyamo bakurusha ariko kubera umuzima ufite kuva na kera hari n'igihe usanga ari na karandezi wanyu cyangwa ugasanga ni ibintu bikwiberamo rwose ngo uko usambana cyane n'abantu bagiye batandukanye hari uwo ufata karandeye rero mbabwiza ukuri mwabantu ikindi hari igihe ufite umugore wawe umukunda ariko ukigira na maraya ku ruhande wikundira bibaho ni ukuri do iyo ndaya ahubwo rero nakwakunda ijambo ry'imana rivuga ngo reka nkubwire uretse gato ntago waba ufite umugore mwiza ngo ugire n'indi ndaya ukunda ku ruhande nzaguhereza urutonde muri iyi mihanda nzabagabo bafite abagore beza beza ariko bafite na za maraya ku ruhande gicumba akaba yajyanye na maraya ikarongi akajyana na maraya musanze akajyana na maraya we yajya hanze yaba agiye muri misiyo y'akazi akaba yarayitegeye kandi akanamwereka madamu ati uyu nguyu ni umustafu dukorana uyu ni umukozi wanjye aba ni abakozi bajye nasohokanye abakozi mu bakozi usohokanye harimo umukozi mukorana mukora ari buretse mu bakozi ukoresha harimo umukozi mukorana
aho rero ibyo ni ibintu bibaho rwose rero reka mbabwire mwabantu mwe mureka hari ibintu mugomba kwihanganira rega hari nibintu nanone mugomba kuvugisha ukuri bwira umuntu umupartenaire wamubwira uti rero reka nkubwire pepe kubeshye byaranze sheri wanjye reka nkubwire ntacyo nakuburanye ariko hari igende barunaka cyangwa nkareba umuntu ni rero ndacyafite umuzimu w'urubuyera mu bandi reka ihangane uwo mugore mugore mugabo umuntu wawe nakubwira gutyo uzamubwira uti jya wirinda jya wiproteje kugira ngo urakare ikindi ntuzarakarire umuntu wawe ko yaguciye inyuma ahubwo uzarakare nimba ibyo yakoze yiproteje byonyine kuko nurakara ngo yaguciye inyuma ejo azaguca inyuma nanone azongera guca inyuma ahubwo icara umubwira uti rero sit down hari umuntu muganire ku ikoreshwa ry'agakingirizo muganire kuri ati nimba sheri indwara y'ubushye kunci inyuma ikibuno jya bibuka gukoresha agakingirizo ugibuka gukoresha agakingirizo umubwira uti sheri ati uyu munsi ndaza kubonana na wa muntu ati yego usubiramo umubwira uti sheri uyu munsi rero ndi bubonane na wa muntu kanguka yego kanguka sheri yego ko nukuri biragufasha kuba kuko umuntu wawe aravuga ati cyambwije ukuri cyakirofa cyanjye cyambwijwe nonese nubundi ko ari bubone mu macata arabibona ubuhehesi bwawe ari buhamagara abibone noneho indaya rero ntitanwa no kubera ntarayumva niyo umubwiye ikintu yihuta ava no kandi shawo ngiyo ndaya uwo mugabo abajyaho ngibizi kumwitaho kurusha umugore we maraya nta maraya ibura keto iwe mu nzu niyo yaba afite gaze we kari nanone imana icisha inzira aho zitari iba yacishije muri uriya mukire kugira ngo iriya maraya ibeho yes nabyo tujye tubyemera mugore hari wa mugabo we hari igihe hari umusore hariya udafite ubushobozi bwo kubaho yacishije muri uwo mugore wawe kugira ngo amutunge kumutunga nawe rero agomba kugira ibyo amukorera hari umugore ufite umugabo rwose hari umugore ngewe abagore benshi tujya tukunda kugana umugore akambwira ati ngewe rero reka nkubwire umugabo wanjye ntako ataba yagize ariko nikundira umuntu umeze gutya w'agakara wakananutse cyangwa se akaruka ameze gutya buri mbega kandi umva ko n'abavuga ngo nyine nikundira kari akabwa ubwo nyine ko ari akabwa yari akabwa ni akabwa ariko ndakwiye karansetsa ati yongiye karansetsa ati rero mutubwire goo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